Data mu izina rya Yesu turagushimye kuko uri Imana yihariye mu mvugo no mu bikorwa. Ntabwo ujya utinda, ntujya uzinduka, ntuzabugorobye, igihe cyose ubuhari. Ibihe ni wowe ubigenga, amanywa n'ijoro ni wowe uyategeka. Iyo uvuze ijambo uraririnda ibihe n'ibihe. Uhimbazwe, uri Imana ishobora byose. Muri uyu mugoroba tunejejwe no kugutaramira, tuvuga imbaraga zawe, tuvuga ibigwi byawe. Ngwino ubane natwe, abari mu mpande z'isi bose bakumve, abazumva barushye bakurikiye iki kiganiro bazagubwe neza, imitima yabo izanezerwe. Byiringiro byacu bya none ndetse n'ibihe biri imbere, abantu batandukanye bazamenya imbaraga zawe. Turagushimye, ngwino ubane natwe mu izina rya Yesu, amen. Bakunzi b'umusaraba, tunejejwe no gutaramana namwe muri uyu mwanya, ndetse si ibi gusa ahubwo turakomeje. Imana ishimwe. Uri Imana yo kwizerwa, uri uzahoraho. Uri Imana yo kwizerwa, uri uzahoraho. Nta gacu ko guhinduka kakugaragaraho. Nta gacu ko guhinduka kakugaragaraho. Kandi iyo uvuganye n'umuntu ushyirwa ubihaha. Iyo uvuganye n'umuntu ushyirwa ubishoje. Nta gacu ko guhinduka kakugaragaraho. Imana ishimwe. Iyo uvuganye n'umuntu ushyirwa ubisoje. Iyo uvuganye n'umuntu ushyirwa ubisoje. Icyambere ntabwo ujya ubeshya, oya. Icya kabiri ugira imbabazi. Icya gatatu ijambo wivugiye ubwawe uri kurekerana imyaka ibihumbi. Imana ishimwe. Icya mbere Imana ntabwo ibeshya, oya. Icya kabiri ugira imbabazi. Icya gatatu ijambo yivugiye ubwayo iri kurekerana imyaka ibihumbi. Nta gacu ko guhinduka kakugaragaraho. Ndagira ngo mubwire ngo ibitugoye, ibituvuna, ibituriza, ibidushavuza ni byinshi, ariko dufite Imana idahinduka, itagihindurwa n'ibihe, idaterwa ubwoba n'ibiduhagurukiye. Iyo uvuganye n'umuntu ushyirwa ubisoje. Iyo uvuganye n'umuntu ushyirwa ubisoje. Nta gacu ko guhinduka kakugaragaraho. Icya mbere ntujya ubeshya, oya. Icya kabiri ugira imbabazi. Icya gatatu ijambo wivugiye ubwawe uri kurekerana imyaka ibihumbi. Icya mbere Imana ntabwo ibeshya, oya. Icya kabiri igira imbabazi. Icya gatatu ijambo yivugiye ubwayo iri kurekerana imyaka ibihumbi.
Imana ishimwe nivuga ijambo ikaririnda ibihe n'ibihe kandi tugose imbere n'inyuma. Mwami wanjye Yesu uri nk'abinkingira ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Mwami wanjye Yesu uri nk'abinkingira ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Nagira ngo gutangariza ngo dufite Imana itugose imbere n'inyuma amanywa nijoro. Imana ishimwe niyiturinda niyiturwanirira niyiduhisha niyitwimana. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ndagira ngo aka kantu ngiye kuririmba mpamagara umukozi w'Imana turi kumwe hano turirimbane n'indirimbo ivuga ngo dore ibendera ya Yesu. Ariko ndagira ngo turirimbane aka kantu gatoya. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana mukunda cyane ukunda kubagezaho ijambo ry'umunsi. Ndagira ngo Imana imuhe umugisha aze hano dufatanye kuri iyi kamera gutaramira abantu bari impande enye z'isi. Ubanza ubasuhuze cyane. Njyewe ubwanjye nitwa Mbonyimfura Jean Damascene ariko ndi kumwe n'umukozi w'Imana nawe reka bibwire hanyuma dufatanye nawe kubataramira. Nitwa Fulgence Mutabaruka. Imana iduhana umugisha twishimiye kubana namwe kugira ngo turamye Imana iduhe umugisha ibahe umugisha hamwe natwe kandi tumva muri twebwe hari ibihe byiza twumva twifuza gusangira namwe. Haleluya. Mwami wanjye Yesu uri nk'abinkingira ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Mwami wanjye Yesu uri nk'abinkingira ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Reka tukaririmbane twese abadukurikiye. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. Gatere twumva reko. Ungose imbere n'inyuma singikangwa na Satani. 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 Satani kuko ari umwanzi aneza ibibazo byinshi ayobe gupfusha no kwiganyira abanzi bahagurutse kurwanya. Ariko ijambo ryawe
ikayireba Imana igahagarara mu ruhande rwacu ikatwimana ikatubwira ngo komera nubwo waba uhangayitse nubwo ubabaye nubwo byanze ariko dufite Imana iwe uri ngabini ariko ari ijambo ryawe rikangomeza umutima mwami wanjye Yesu uri ngabinkingi ariko ari ijambo ryawe rikangomeza umutima mwami wanjye Yesu uri ngabinkingi. Akarimbo kamfashije cyane karanejeje uri ngabinkingira ariko mvuga ukuntu muri yaravuze ngo ati yemwe ndaje nimukomere